Reka twongere tubasuze inshuti bavandimwe mwese mudahima kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda itubagezaho amoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi kuri uyu wa gatandatu ni ku itariki ya 23 Ukuboza 2023, ni nyuma yuko ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku itariki ya 20 Ukuboza 2023 ahari ku munsi wo kuwa gatatu ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habeye amatora y'umukuru w'igihugu n'amatora ataravuzwe rumwe yaba abanyekongo ndetse n'abandi batandukanye. Ni mu gihe kandi kugeza ubu bikomeje kugenda bigaragara ko amatora ashobora kuba yararanzwe n'ibyo benshi bavuga ko bitaciye mu mucyo. Ni mu gihe kandi kugeza amagingo atubabwira ibingibi byamaze gutangazwa ibyavuye mu matora yabereye muri diaspora ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, benshi bagize icyo batangaza kuri Moise Katumbi. Aho rero bitangazwa ko uyu mugabo kuba bivugwa ko yibwe amajwi bishobora kuzamura imvururu n'ikiganiro cyagizwemo uruhare na bamwe mu banyekongo by'umwihariko baba hanze y'igihugu, yaba ku mpamvu zo gushaka ubuzima ndetse n'ababayo ku mpamvu z'ubuhunzi. Aho rero bagize icyo batangaza kubi kuba bijyanye n'amatora. Ngusa bukurikira iki kiganiro maze usobanukirwe byinshi. Niba tuvuga ko nimba M23 yaranira gucura impunzi iwacu ho kubadaharanira gucura impunzi nabo barabikora, ariko ibo bavuga ngo ni nose aho reka munyemerere mbaze seraza M23 yaranira gucura impunzi zo muri noro kivu gusa kuyoborwa bitumvikana kuri demografi, bitumvikana ku gusharinga pawa z'igihugu. Reka tubigenze gutya, ariko kawoyo ndayikubwiye igomba kuzaba, kandi ndabizi ko Tshisekedi azashaka uburyo atinzamo gakeya gutangaza amatora kugira ngo abanze konsolide imbaraga ze mu gihugu, agerageze konsolide imbaraga ze mu gihugu nubwo atazabishobora. Ariko ntekereza ko aricyo kintu azakora, azabanza atinde. Urabizi ko izina ngabo z'Abarundi zaje iriya bato y'Abarundi yagiye Kinshasa, ntabwo Kinshasa yonyine aricyo kibazo. Kinshasa ni igice kimwe ariko Kongo ni igihugu kinini. Urumva rero ashobora kumenteninga Kinshasa ariko akarenga kumenteninga ibindi bice by'igihugu, bikaba wenda bishobora kuzinvolvinga ibindi bihugu byose n'ubona ibindi bihugu byose bituranye na Kongo bicecetse, ntabwo ari bitarimo bireba amatora yo muri Kongo. Kandi hari birabizi ko resulta y'ikizava mu matora yo muri Kongo bishobora kugira ingaruka muri ibyo bihugu. So urumva nabyo biri gukora. So reka dutegereze turebe, ariko njye niteze ko aya matora azavamo ikintu kinini kandi gifatika. Murabizi ko uburyo byagaragaye na gano matora twavuga ko ari amatora yabaye, hari abantu benshi batatuye nabivuze kare, ariko reka tuzarebe uburyo bizagenda. Kuri njyewe nta gano matora azemerwa. Icya kabiri, Tshisekedi aziprokama nk'uwatsinze, Katumbi nawe yiprokama nk'uwatsinze, ubundi noneho turebe uburyo community international izahitamo gukora. Yes, urakoze cyane. Mbere y'uko Ndarabi akomeza nawe, nibaza ko kugera kuri uyu munota already igihugu kiri muri kao, nta bangari kirimo, nta n'ibihishe. Urebye kuri media mu maprovensi atandukanye hamaze gupfa abantu benshi bazira aya matora, bazira akarengane, hamaze gukomereka abatagira imibare, abakubiswebo ntiwavuga. Bisobanura ngo ubu gihugu uridi kiri muri kao, nubwo ataratangaza ngo bibe byakwiyagrava kurushaho. So, uko byagenda kose, yatangaza atinze, yatangaza vuba, ntacyo mbona bizahinduraho usibye kuba n'ubundi bizaba wenda bishobora gutanga gusa umurongo w'intambara. Niba nibeshe, niba nabisomye, si niba ukantu nabisomye, bavuga ko bategereje retrant ikizaba, nibwo bazamenya ngira ngo pozisiyo cyangwa uburyo ki bagaragaza aho bahagaze, ndavuga iriya alliance. So ubwo rero le 30 sikera n'ejo bundi
nibwo bishobora kuba hari icyo biteze ko wenda zaba yatangaje nabo bikagira icyo bitanga ariko le pays pour le moment bari muri difficulté adashoboye kumanaginga ntabwo bikunda bamukanya nabonye hari uwo wigeze kumwira ngo akinchasa bamaze gukora identification y'aba officier baba randophone cyangwa se babatutsi batari mu kazi bako bagomba kuhita bagomba kuba deploying muri este kuza gufatanya n'abandi cyangwa kuza muri operation so ibyo byo birahari ko ariko bimeze so urumva ni ntari gutegura azi neza ko byanga byakunda umunsi yatangaje ibibazo bizahita biba Rabio Dr. Rabi umuntu wa Katumbi vayo uvuge abasoje ziravumera ngira ngo uri nka parte kiri wa Katumbi ndo mu disciple wi merci bako aje kurinda bashimiye tayitira avuga ngo nyuma y'ibyo bisa amatora harabiki na mbabwire ko yoke ko mu isesengura ryanje rya mbere amatora ataraba nababwiye ko iriya AFC yaje ari yegamiye kuri Katumbi mu buryo ifanye Katumbi Rabio karavuga ko utamwumva Ferdinand arankomoka Ferdinand arimo kuvuga Australia ari network ambi sai oya Ferdinand ntabwo ari Australia ari Canada ni Canada ya manutse wakomeza ubwo arakumva yes narebye ati AFC ishinyikiye Katumbi gusa dusobanurira uburyo ki AFC ishinyikiye Katumbi uburyo ishinyikiye Katumbi uriyo yihagarariye ariwe Corne Nanga ibyo bintu yanditse kuri Twitter yiwe ko ashyigikiye Katumbi ariwe wifuza ko atambuka kandi ariwe wa proclame amatora y'ubushize yagisegeti Rabio sinzi neza ko wenda aragaruka aze gukomerezaho ariko nibaza ko ari sinzi uburyo ashingiye wahuza alliance yabayeho n'umukandida perezida Katumbi alliance ntiri muri guverinoma cyangwa se ntiri muri leta n'abantu bandi bari aho bafite umurongo wabo Katumbi ari Kinshasa ntabwo ari muri alliance Katumbi n'uwo muri Katanga Nanga n'uwo muri za Kisangani hiryo batari kumwe uje avuye muri navuga ko wenda ari muri ari kuri Kabila muri FCC kuko wenda ari we wari perezida wa Senia l'epoque ariko kandi sinzi ahantu amuhuriza na Katumbi birashoboka wenda ko hari ubundi buryo byumva ariko njyewe ntemera ko ari bwo buryo nemera ko alliance mu kunaniranwa kwa bari mu kwiyamamaza
cyangwa mu kwiba kw'abatwabiba matora alliance yo ibyo igaragaza cyangwa ivuga bizaba tujuru byexposa rero gukomeza gahunda yabo byaba byoroshye. Ntabwo rero Katumbi yakorana na alliance amweke nyuma yo kuprograma na wazaza muri iyo alliance, ariko ntabwo nibaza ko yagiye kwiyamamaza cyangwa kuba umukandida avuganye n'abandi ngo nimukomeze iyi gahunda yo kwibohora cyangwa yo kwirwanaho ngo nanjye njye kwiyamamaza hanyuma tuzabe turi kumwe. Icyo nemera ni uko gusa ashobora nyuma y'amatora, nyuma yo guprograme, nawe ashobora kuvuga ngo ndakurikira iri alliance na waza ne parti we yiyadire muri alliance kimwe n'andi maparti uko arimo, kuko n'ihuriro ry'amashaka arenze rimwe nawe ashobora kuza n'irye inyuma ya proclamation. Niko ntekereza wenda zamuye imbere bikyangane Rabia soze kuko yarageje hagati tumucamo abona atarangije. Reka komeze nasoza ni wowe rwose. Yego, murakoze cyane. Imbavu nabihujije. Urebye amaposte ya Corneille Nanga, sinzi ko muzamukurikirana. Yavuze ko ashigikiye Katumbi kigira kabiri, yamagana Gisegeti amubwira ngo arekure ubutegetsi kandi amutera ubwoba ku buryo bigaragara n'ibintu bigaragara bitihishe. Uje kuri poste za Corneille Nanga uraza kubihasanga. Ikindi politiki, twebwe ntabwo turi abanyapolitiki, turi abaturage basanzwe. Ibyo tuvuga mu busesenguzi bw'abaturage budafite icyo buhindura n'icyo bukora, uri aho nyine gusa gusesengura. Some the victim the politician akanama banza yitonde bike. Urumva rero njye uko nabitekereje n'uko nabibonye, natekereje ko uyu mutwe murabona kuvutse ejo bundi bari muri makampanye yo kwiyamamariza amatora. Ngatekereza ko uriya mutwe ushobora kuba ushyigikiwe na bagatumbi na jikaka. Ibyo ni ibitekerezo byanje, kandi icyo twifuza mu gihugu ni amahoro, kandi Katumbi nicyo yaje avuga, iriya ensemble isobanura amahoro n'ubumwe, nibyo yifuza. So ashobora kuba abishyigikiye, kandi urebye iterabwoba ari gutera Gisegeti, nibyo bikwiye byerekana ko bashyigikiye Katumbi cyangwa se bafite kurwanya ubutegetsi buriho. Icyo kivuyeho uramenye, uramenye ango yitonduga n'ubusesenguzi bwanje ka Dr. Rabio umuturage uryamye hano ku buriri. Hanyuma ikindi ibintu by'amatora by'ukuri kugeza ubu Katumbi yarashyigikiwe n'abantu benshi benshi cyane, urebye ku masantere menshi yagiye atsinda, ariko selo n'ama resulta ari donke atariyo, ariko nyine atarafatwa atarahabwa agaciro. Inanga yayibanze Katumbi yagiye atsinda ahantu henshi, yigira kabiri Gisegeti. Aya matora
yari yateguye nabyo narabivuze yari yateguye urumva yarazi ko ari kwikinira umupira wenyine ari mu kibuga wenyine yarazi ko ari ukine nta muntu uri mu ipoto ahita atsinda nta ba adversaire bakomeye ibyo nibyo yibagiwe ariko mwibuke ko no kugira gusa ngo aje kuzana ibikoresho by'amatora byari byaguzwe yabanje kuvuga ati nta ndege bafite nta moyen de transport bafite yo kuzana ibikoresho bigeraho Katumbi wenyine avuga ati njewe mfite indege nubwo hari indege zanje ziri bloke muri Afrique du Sud ariko mfite indege njewe ndayitanga ariko amatora azogende neza muzibuke ikigira kabiri Angola nayo ifite irasimba ati turabaha indege ibyo byose ni ibiki yariko ashaka uburyo yica amatora ariko ahura n'abagabo b'abanyabwenge kandi b'abakire bafite ubushobozi bahita bamukubitira mu gapfuka biraza tujuru akihatekereza ko n'ubundi ari nta matora azahita yiproclama cyangwa se ase n'ubisubitse ariko Katumbi yabaye maso uhereye umunsi bamwemera gukora kampanye kugeza uyu munsi ari maso ku buryo mu buryo bukomeye ariko kandi isegeti abantu bose yagiye ashira ku masantre ni bene wabo kandi ni abantu biwe yagiye aha briefing ya buri kintu icyo aricyo cyose ku buryo n'indorerezi za Katumbi barazisohoye mu masantre amwe hari santire imwe iwacu Kalemi yabereye ahantu bita kuri ku mashuri bita Kangomba iyo santire yariho umudamu witwa Jili Kingungwa umudamu yaraje ahita asohora indorerezi za Katumbi bose babashyira hanze batangira kwiba urumva ikindi sinzandi nabivuze ko baguha umwanya munini ndakubwira byo turi kunyumva turi kunyumva babanze bakumanure rero njyaba kuwese ko baguha iminota bike wakwihanganye uravuga ubusa nakwihangana ni ukuvuga ngo amatora arimo ibyo ariko kandi twitege intambara gisegetiwe na niba amatora akavuga ngo aratambutse intambara tuyitege cyane hagati y'intambara na kudeta ibyo bintu bibiri jikaka arashobora gutera kudeta hano muri Rukaka cyangwa se ako kantu gasobanura ako wari ukanze ka kudeta gasobanure nka neza kaji jikaka ba nk'umuvugaho neza iyo kudeta sa n'uyirambuye twumve iyo kudeta uburyo ndi kuyirangiza urabona igitegeti niba amajwi Katumbi ntareka arekurambuke
uyibaho byarangiye yayibye fata ko yayibye nubwo ataratanga kibira ngira cyo ndega bizarangira ne tubibona noneho isegeti namara kuyiba atatumi ntazarekera kubera ko arigize kandi afite ibyahagazeho hanyuma muri ka kavuyo kandi mwibuke ko jika karaho yari yasabye nyine kubihagararamo iriya partiyo ya FCC kandi murabizi ko ntawe yamamaje muri bo yaba amadepite yagikoze ya paje ebyiri rwose narayibonye warayibonye rero ni ukuvuga ngo muri uriya mwanya arashobora kwitokeza bakiri mu madisikisiyo akikubitira kudeta agasubira ku ngoma kuko ntiyiyamamaje yaba ari we yaba abadepite nta n'umwe wiyamamaje wo muri iriya parti yiwe kugeza n'ubu aricecekeye abona ko ndahareba abona na kudeta nayo yozamo ariko nyuma ya kudeta isegetiwe nta buyobozi hazaba intambara bene irya iteye ubwoba rero iyo ntambara rero niyo izaza mwiriya AFC kurwanya buno butegetsi nibwo izabyuka rero icoco niyo mpamvu nababwiye ngo FCC ishyigikiye Katumbi inyuma ya Katumbi ashobora kuba ari umutwe wa Katumbi na Joseph Kabila rero ibyo nibyo nabonye nibyo narangije icyanyuma nababaye cyane uyu munsi mbonye iwacu mu Minembwe ababyeyi baje gutora nako hatoye bakeya cyane hatoye bake nimbarejo ubundi hatoye bake ku buryo wari kwavuga ati turagenda dutora inde yaba uwo Katumbi yaba Gisegeti yaba nde ntawageze iwacu ngo aje kwiyamamaza ntawe bazi baraje gutora nde abantu benshi ntibagenda abagiye nabo bagenda batazi aho bagiye gutora ngo bashike ariko nyine abagiye nabonye bakoze akayintavyu y'abasaza n'abasore ati batoye Katumbi kubera ko Gisegeti bamenye byiwe niho bazanye intambara niho batwicishije niho batumarishije rero nta mpamvu yo gusubira kumutora twatoye Katumbi kubera ko batamuzi atarandandi yigeze kuyobora mbese nta byaha bamushinja turebe nawe ibyo azaza gukora nuko ariko birambabaza cyane ku buryo natekereje atari ko iwacu ko turabashimikira twebwe nuko turi imahanga ko turabashimikira batarageze iwacu babwirwe n'iyenda n'ibibazo dufite nando ntekereza no kuri ba depite bacu batageze iwacu hari umusaza umwe yavuze ngo twaje gutora umunyamurenge aramubaza ati suwe umunyamurenge ninde ngo ntazi kare ngo gasi kwa ngakeza na kurwimana ntazi ni izina yiwe urumva ni ibintu bibabaje ambabaje cyane kubona iwacu bameze kuri ariko twizera ko bizagenda bikunda ongeraho ko hari umukecuru babajije kubera ko atagiye gutora arababwira ngo yageze yasanga nta foto ya makaniki ihari arataha ikindi by'ukuri turashima Imana ikomeje kurinda ababyeyi bacu ariya Minembwe natwirwaneho Imana ishimirwe kandi ikomeze ibahe imbaraga no kwihangana n'ibyo amatora byo ni uko bimeze FCC AFC nako ikomeza umugara
Azi mă gară, ce se gătit? Aracoze, doctor Rabio, umwe mu bayoboke ba assembly, aho ni sawa rwose ndumva namwe mufite icyemezo cyuko wenda icyo iriya alliance iharanira cyangwa izakora mushobora kuzashyiramo akaboko kanyu na boss Katumbi ariko kandi siravume utirengagije Katumbi bayatambutse ndibaza ko yakwemera ibiganiro uganira ari M23 AFC ibyo duharanira amahoro twayaronga ndibaza ko tuzabona amahoro Katumbi natambuka ndibaza ko bazaganira amahoro akaboneka ibintu byose by'ubwicanyi n'ibindi bikanga bizapfunguka nibyo ntekereza kuko alliance yaje kubera gushaka amahoro irashaka amahoro na M23 nikirwanira ndibaza ko Moise Katumbi yazabigenza neza warakoze cyane rwose rero imbere ucecetse umwanya munini sinzi niba ari cyo watubwira rero imbere urahari rero imbere nta uhari hari umuvandimwe wari wazamutse mu kanya mbonye amanutse sinzi uko bigenze bike yari yazamutse amanutse aho muzamuye bike we arukuntu ajya akomezaga kuvuga abantu bari kuvuga umuntu akagira ngo yabishoje bike zamuka niba utabishoje wangu bike zamuka ufata ijambo mwanya ni uwawe mu gihe bike atarazamuka uri imbere urahari ntabonetse Ferdina niho uri yego rero ndahari twagiye yego umuvandimwe Rabiote nimba ntibeshye ngira ngo ubushize ni spese iminsi itari mike niba bari kuvuga yuko tutari abatutsi nimba ntibeshye ngira ngo niwe Rabiote kazagiraga ngo ni ingabo Rabiote ngo ni umwerimereke azagiraga ngo ni ingabo yo kwa bagisegeti na kagara n'abandi nkabo Ferdina ntanzi njewe ndakuzi papa turaziranye nuko gusa nyine nahinduye izina ariko twarabanye ariko nivugira njewe ni wowe wari kugura umunyamurenge keretse nimba warazutse ajya kuri Karunga ariko nivugira nazangiraga ngo nuboneka n'ingabo kwa bagisegeti ariko ko ya arasaje iwacu muri Katanga kwa Katumbi na amahoro uzogenda ugaruka bukebuke uragaruka hari aho ntanagiye bambwaho wowe wari kujura nimba ari bisiya nyine ni ukutumvikana mu bitekerezo ariko umuntu nyine aba afite igitekerezo cyiwe naho ibya AFC Alliance du Fleuve Congo gushyigikira Katumbi cyangwa Corneille Nanga kumushyigikira ndumva nta gitangaje kirimo n'abakongomani kugira uwo yoshyigikira n'uwatoshyigikira n'uburenganzira bwiwe cyo kimwe naje wenda mfite uwo numva n'ushyigikira n'ubwo bimeze gutyo cyo kimwe nawe
kuri Twitter ze nimba zikora nkawe Corneille Nanga atari kuvuga ngo ni nka president wa AFC izo ndumva ari bisanzwe kandi yaramutse nabikoze nk'uhagarariye AFC ari umurongo bumva muri Katumbi ariko normal mani ni bisanzwe nimba bari opposé ya Gisegeti akaba ari uwiyamamaza ari contre Gisegeti kumushigikira urumva ni automatic ariko baramutse baramushigikiye agatambuka hari ico boganira hari ico bokorana hari ico bokumvikana ntawuzi gusa ko byoza biri favori kuri twe biramutse bije biri favori kuri twe twese nawe yaba ari amahoro ya nyagasani kandi nawe ashitse akikwegera ku giti ciwe biramusha mu TV yasanze M23 ihagaze ihari iri igwanira inyungu zacu kandi kindi kishimishije nje kintera imbaraga nuko ari bo baje banegosiye M23 atari M23 yagiye kubanegosiye kandi bikagaragara nk'aho imizi bari kuririraho imwe gifatizo buririraho ari M23 je mbibona gutyo kandi nkumva biranyubatse naho Gisegeti kuri guhari kuvuga ko atateguye amatora nibwo bushobozi bwiwe nibwo bushobozi bwe nibwo bwenge bwe niyo capacity yiwe kuriya aka kavuye ko saka amatora ni kubwenge bwa Gisegeti bungana ni kuriya uko yari yarateguye aravuye inyuma azi nkuko bizagenda kose ntankurikize nubundi ntazo niyo indorerezi za Europeane zatashe n'izindi nawe azangira kuza ariko kuriya ni kuriya rero biteguye ni kuriya ni ko bitekerezo byiwe ni iki bantu wa musaza ngo reka gicawe iwe nta ni kuri yakwiye kose niko ashoboye ni ukuri guhari imyaka itanu ni ubusa kubona Kongo imaze imyaka itanu itwawe na Gisegeti isa n'iyitwaye igihugu kitari igiti ngubwo kidafite imizi cyama gitemba gikunduke ariko Kongo iba yarabirandutse ariko kandi nta no kubiranduka ku gihugu kurenze uko Kongo ihagaze hari umusaza umwe kwa barabiyote watanze akawudi uno munsi yavuga ngo bo bari muri Kongo ngo bararusha ngo basengera Kongo bazamubasengere ngo nayibo ngo yanze gupfa ngo nanone ngo ibaruhure ngo ariko rero ngo bigeze ngo nibayisengere ngo ipfe nanone ipfe rurangira abantu baruhuke ariko ibyo byose ni ukubera kunanirwa kubona ingene igihugu kimeze kandi uyigejeje aho ni Gisegeti niyo yari isanzwe ifite ibibazo ngenga cya Kabila yaba fise yaba pere kugera igihe cya Mobutu ariko ntaho byari byageza kuri iyi myaka itanu ya Gisegeti ntaho pe rero sitwe twubona ingoma yiwe iranduka ariko kurya nyine bazavanga ingoma ifashe amaboko afashe ingoma ntarekura ahubwo aratemwa usibye nyine gutema amaboko ya Gisegeti ntabwo ushoboka arekura kuri manda ya mbere ntibishoboka ntibikunda uko byagenda kose rezilta niyo yugira zero ntabwo ushoboka arekura kuri manda ya mbere keretse nyine habaye izindi mbaraga naho kuvuga ngo n'umunsi ngo amatora ngo yabaye yafashe aba komisiyo yari wari uhagarariye abari bahagarariye komisiyo y'amatora kuraho azana bene wabashiraho impande zose arategamira yari azi ubushobozi bwiwe na kapasite yiwe rero yariteguye kugira ngo n'imanda ya kabiri azayitwara uko byagenda kose degre de force rero ntitwitege kumva ngo rezulta ngo bazozitangaza ngo twitege ngo hari undi mukandida no byibuze
bashobora kugira cyo bakegeranya amajwi ariko gisegeta kamurushaho kugira nyine ngo agire gute akomeza ayobore rero Rabiote yagaragaje yuko ataraheba mbere yuko amatora atangazwa niko kuri niyo logique ariko mu bigaragara byo gisegeti azatangazwa ngo watsinze amatora kandi mukuri guhara tarayatsinze niko twahereho tuvuga ati none nyuma y'amatora bizagenda gute hari abantu bagaragaje mvungenge zerekana yuko abakongomani badashobora kuresista muri manifestation mu gihe kingana n'icumweru iminsi itanu iki babirambiwe bagiye muri shuguri zabo ku ruhande rumwe birashoboka ariko kandi ku rundi ruhande abantu barananiwe bararambiwe bararushe barababaye kandi jewe cyane cyane nkagirira icyizere abantu bo muri Katanga kubera ko ari bafite umukandida ugaragara ko ari favori wenda barashobora kugira icyo bakoze kandi twibuke mu cyumweru kimwe gishize cyangwa bibiri hari ibitero byateye muri Katanga by'abariya bakata Katanga boba baturiye gutyo ariko baryamye ku ijambo byagenda gutyo bagaprofita kugira gute guteza desordre kugira ngo Katanga yikukire kandi numvishije abanyamakuru bavuga ariko jese numvishije discours za Katumbi ariko abanyamakuru ngo bariko bamubaza ati se biramutse udatsinze amatora avuga ati je gutsinda ndabyizeye bise rutengeretse habaye ikindi ariko kandi hagize ikibaye igihugu cakwinjira muri kaho cyane no gucika ngo cacikamo nimba abitekereza gutyo zose nabo hari ikibi hari icyo bifuza hari icyo bakeneye mu gihe gisegeti yobananiza nabo hari icyo bakora wenda nticoreyisire ariko kandi iyo tentative yo ntiyabura rero ngavuga ngo amatora biteganyijwe yuko azotangazwa le 31 je pense si pas le 30 ni le 31 seni ariko akazemezwa mu buryo ndakuka ku itariki zine na ku constitutionnaire ubwo rero ni ugutegereza ku itariki 31 ubwo seni izatangaza amaresulta tukazareba ikizavamo ariko ikizavamo ni igisegeti uzatangazwa ngo watsinze ikizakurikiraho ni imvururu z'abatazaba bishimiye izaba zavuye mu matora cyane cyane muri Grand Katanga niyo nje ntekereza ko hazava imyigaragambyo kuko za Nord Kivu Sud Kivu ntekereza yuko nta myigaragambyo nyinshi zahaba kuko muri Nord Kivu hariho abapartiza ba gisegeti kandi hariyo ingabo nyinshi zimushigikiye zirashobora kudese tansiyo y'abaturage ku kijanye na coup d'etat ya Kabila yarananiwe Kabila yakoze mistake ariko nibwo buryo yabonaga gushoboka guheza gisegeti ubutegetsi kandi atatsinze gisegeti akamutangira kumuhinduka ahindura ibyo bari baravuganye Kabila bireba kugeza ubwo ahindura igisirikare cyose Kabila bireba reba kuzana uriya kapende wishe se wari warakatiwe wa burundu gisegeti akamukura mu buhungiro akamugrade ipete y'ikirenga akavaho akamwohereza muri Katanga iyo Kabila akabacecetse gusa sinzi ko ikintu kijanye na coup d'etat ko yoba kigishoboye kuko ingabo nyinshi zari pro Kabila gisegeti yazigijeyo iruhande rwiwe ntabwo zapfa korohera Kabila gukubita coup d'etat nje uko mbibona kuko aba yarabikoze nko mu myaka ibiri itatu yashize aho gisegeti yatangiye Ferdinand gukubita coup d'etat mana ntabwo biba byoroshye nuko yipangira ntabwo biba byoroshye nyine cyo nanjye namvuga yuko nyine bitagishoboye ubu nyine bigoye paraporo yuko byari kuba mu gihe cya mbere ariko wenda nawe ntiyari gushoka kubita coup d'etat
umwaka umwe imyaka ibiri ku muntu yahaye ubutegetsi byose nyine biba bigoye ndabyumva ariko mureke dutegereze kuri ayo matariki ya 31 proclamation y'amatora izaba la programme gisegeti na marawatsi hanyuma akavuyo kakazoba ariko cyane cyane je mfite icyizere muri katanga kuko ariho ashobora kuba contestation ikaze noneho abari mu gace k'iwacu bamvendurwa n'abandi bose bakaba bageze za Bukavu nasigaye twirwaneho nayo ugabisha akibwiriza akamanuka uvira agashorerana n'abandi mbabazoja hehe ya muri make ngibyo byifuzo byanje murakoze arakoze cyane Fredino ugabisha yibereye Bukavu ngira ngo yari yaragiye kureba amatora uko ari kugenda mu mujyi wa Bukavu kudeta ya kabila yo njye mbona nta bukererwe bwayo ahubwo harageze ko niba yigira niba hari niba bishoboka iyi niyo periode ishoboka ko yayikora naho muri periode ya manda itararangira yo ya perezida watowe kandi ari nawe umusingirije inkoni akongera agahita amubera umurebere le perezida ari mu kazi ntaho byari kuva nta naho byari kubihera so donc ahubwo nyuma ya letarante igihugu kigiye muri kawo ku mugaragaro abaye abishoboye nicyo gihe yabikora abaye kandi atabishoboye ubwo nyine igihugu cyakomeza kikaba muri kawo uswate kikajya muri rya jambo Katumbi yavuze kuri RFI ndibaza aravuga ngo Tshisekedi nakomeza gukinisha ibintu le pays sera divisé iryo ni ryo jambo yakoresheje kandi ziravumera epeyi igihugu nikiba divize uko mbitekereza abifuza umukasi nimubona Swati Katumbi aciyemo cyangwa uwo ari we wese kizaba kigiye kuba ikaratasi kirahita gicikamo ibice byinshi ntabwo gishobora gucikamo rimwe mubonye giciwemo bibaye divize gaho urumva umuntu wese wari ubifite cyangwa wifuza kugira ake kamorso nawe azaba abyungukiyemo uwo munsi ko ndarangiza nzogira repubulika yo mu wanje nibaza ko nkako byaba bimeze donc igihe cya kudeta ni iki niba abaye bibaho abaye abishoboye kudeta ni iki igihe cyo kugicamo ni iki igihe cyo imbaraga zose zishoboka igihe cy'amahoro zaba ariko ari abashobora gukora kudeta ntabwo bari bukore kudeta perezida ari mu kazi ubu nicyo gihe cya kudeta haba ari ukudeklara cyangwa kudenonsa uburyo bwo kwikukira nka Katanga igihe ni iki n'abandi nihoge kuko ntibyari bukorwe nanyakivuniki mu gihe perezida yari kuba kiri mu kazi cyangwa kiri muri manda yiwe kiri an exercise so n'abandi bakeneye ntibazamuke rero imbere wahugutse kandi cyangwa Eric ndabona aribwo yari akizamuka akandi kantu uyu munsi banyakubahwa bacu biri wa cumi n'imwe abayobozi batwirwana uyu munsi babyo bita akarere k'imwe n'imwe byari bimeze neza byari biryoshye barimo gusura udutsi dutandukanye mu baturage vraiment Eric
na Patrick nibo bafite mike uri hafi yayifata undi uyishaka yayisaba cyangwa tukagada gusosa. Eric sinakiza ni akizamuka yarari kuva kare yigeze kuhaba oya ni yowe itangije ahubwo kuravuga ngo muri yigeze kuhaba cyangwa ni yowe itangije. Oh sinana ngawe Eric Rory mereka na roko yako ya huza cyane byagenze gute? Oya sinzi kase yabuze biri bikome kandi amaze umwanya munini yazamutse amaze umwanya yazamutse ariko yifashe cyane ngo mushiwa ndaye muhe ni mbere Denise mbere nda nawe wafata ijambo ukavuga nakomeje nakoze mwiriwe nshimiye ko na Chantal nk'umukose ndabishimiye cyane ya turashaka aba system all Alain Naziska please Naziska muzamukeze hejuru abe rwose kose she's a please Naziska one day come up ahubwo nazamuke no yes Naziska rwose musingire ya Naziska rwose tubabariye zaho ya ariko na ifote twa imwe munda kwazi ibibazo kuko buya utabaza ntamenya so that's why I like to ask questions mujye mumbabarira rwose ndakunda kubaza ibibazo.